ndeba hejuru niba undebera niba umenya uko niriwe nuko ndamuka niba ucigatiye intekerezo zanjye niba unuma nkatumika miruka Yesu uko tsuku Suko musuko gusa namenye ko nari gusuko musuko bere yuko tsuko musuko ngaseka nasa myenda maraye Satwa zanga ba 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 akazi kuko nge uyu mutipe nyera ngo ndikwemera irabyo amakundi bakoreka n'ikigega tugombe twabereke kandi bakoreka n'ikigega mane kabereke mbabaze eh ubundi ubunani ugiteguye gute ubunani ubunani ni wabanye urya mutsi kuno na soka ya sheri eh noneho kibye gihonza abanyabwo umuntu w'umugabo mane bretse bretse ndibutse murekera uri ku mutipe mane wa bebuka muha gift ya Senkani mane Senkani ndazi mane ndazi mane Nahita, Wanga, Nija, Gosan, and I'm sure that I was one younger. See, I'm married. I was in this movie. Warata, my year, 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 umutsi wejo bundi hashize ejo bundi hashize ase nago umva ibintu chaka kukubwira umutsi wejo bundi hashize nahuye n'umupeti urumva nge nahuye n'umupeti none arya ngo narinde amwe na sheringo turi kugenda ngashadire wapi nge nahuye n'umupeti musa umukobwa umeze neza eh cyakije arya ngo dukunda ndakize ndakize ngo niribo Darose raro baby rufite ibuno wagira ni abazanca n'umutwe mu mwana rufite ibuno ma bagira urujya rugenda abazanca n'umutwe aho uzuza rugenda kanyara kwiye ngikira inyuma ya ngikira muri isi babizi kuvugisha umukobwa nti ho gukomanga kuri gereza ariko rero mani ariko mani hari umutipe nkumbuye hari umutipe nkumbuye indes wa mutipe kabyugaho umvugire ibintu umvugire ibintu kwakabiri kwakabiri turi kumye mwa kwakabiri gusa ariko tuzaninje namuhamagaye akakanya giye kuza oya muretse hani uhamagaye wasanga yuhamagaye mukope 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 ariko rero mani umve ngo ndamukumbe mani ariko kabyugaho turamutegereje mani siwavuze ko wamuhamagaye se wavuze ko mwavuganye kuri wavuganye wavuze ko mwavuganye ibisa mwavuganye uriramwa ngirirwa mbabesha singuri yo niga mani sanga ubukwe kabisa meze bite so mani meze neza mani mani wala mani tifashe gute se mani mani narimba kumbuye mani nende gacha ngona mani jemre kepa je wala jemuki mani muki hako mani wala ibuze story bate wangire kuyesha wala mbire mani wala eh ngira ukuntu wagiye mu bukwe rero nake zanyu arambira ngo ubukwe bwagenze fresh mani nari meze neza hariye uzumukeri nari yo na madrid ya mani mani ariko mani ngo niwe wagiye kwa rote batanga igihe cyo kwa rote oya bashobaze kujya kuri bife mbere ya kujya kuri Ndifemera y'umugeni mani. Bara bizina bigoye se foto saha ni bisanzwe. Uyu mubretse gato ya mani ni bisanzwe ni umukozi amenyereye kujya mbere ya boss. Akaryo gahawe. Ani karyo gahawe nago. Sini ndubikubajije wowe kandi. Kujya mbere ya boss niyo mpamvu waruye mbere y'abandi boss. Sini ndeni mani. Sini ndubikubajije. Ari umugeni ukarura mbere y'umugeni mani. Sini ndubikubajije kandi. Ariko umubyeyi nako agaza kwita na kimenya na ninga. Oya, sheba mani. Ni mani. Shani, so I need to know. I got a quanga, a lie. The Sumpana quanga.
nyine urabizi naradepoje kwa muganga nyine bampaye akazi nyine aka kanya tuvugana ati muri morgue ndi kumwe n'imirambo imirambo ariko mana nta nubwushishwa imirambo waburitse gato yanga guhamagara ko ndi kubona imirambo turi kumwe yarakaze